Nibanaza utetera makofe. Mubiha mashinazo, sibyo? Ikorwa yitegurwa na NPC Rwanda, NPC ni komite y'igihugu ishinzwe imikino afite umuga, sibyo? Ni komite y'igihugu ishinzwe iki? Imikino afite umuga, sibyo? Mukanya rero reka duhe uduha ikaze hano. Hanyuma nyuma ye umuyobozi waje hagara NPC secrétaire général araza nawe kutwereka bakitsa tuzo Amazon,